Yes, iyi ni ya channel yanyu mukunda cyane, ya channel ibagezaho amakuru atandukanye umunsi ku wundi. Iyi ni channel bita More Trendings, aho ushobora gukura inkuru ziryoshye ndetse ibyagiye bivugwa mu isi bigiye bitandukanye. Ahangaha rero ndabanza kubasuhuza aherereye mu bice byose by'igihugu, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abakunda gukurikirana iyi channel More Trendings bari hanze y'igihugu. Mwese mbashije kubasuhuza, ndetse nshimira n'abantu bakoze subscribe, tubana mu biganiro umunsi ku wundi. Ngira ngo nkubwire nawe, niba utarakora subscribe, kuyikora kugira ngo ujye ubona new updates zinyura kuri iyi channel. Noneho wambaza uti: "Ese inkuru mbazaniye ni iyihe?" Ni amakuru twagiye dukura kuri social media zitandukanye, aho ngo muri Algeria abagabo batatu bashatse kwambuka bajya mu Burayi, ariko bakabona nta yindi nzira yo gucamo ihari uretse kwiga amayeri yabo. Reka dutangire rero iyi nkuru, turebe uko bimeze. Ni inkuru isa nkaho imeze nka comedy, ni inkuru isekeje ku ruhande rumwe ndetse inababaje, ariko aba bagabo ni abahanga pe. Munsi y'izuba rikaze ryo mu butayu bwa Algeria, ahagana ku mupaka uhuza iki gihugu na Espagne, habereyemo ibintu bimeze nka filime ya comedy, ariko ifite n'agahinda kavanze n'ubwenge budasanzwe. Abagabo batatu bafite inyota yo kugera ku mugabane w'Uburayi banzuye ko niba inzira z'abantu zifunze, iz'amatungo zo zishobora kuba zifunguye. Icyo ni icyemezo cy'ubusazi n'ubuhanga. Abo bagabo ntabwo bifuzaga kwambuka mu bwato bw'inkorano bushobora kurengerwa n'amazi. Bose uko ari batatu biyemeje kwiyambura ubumuntu maze bambara ubuntama. Bifashishije amayeri atangaje, bashatse ubwoya bwinshi bw'intama, babubohamo amakoti manini cyane, ku buryo iyo bayambaye basa n'intama z'ibihangange. Mu maso ho bahisize amarangi yirabura kugira ngo base n'intama z'umutwe w'umukara, maze barisiga ngo binukire nk'ubushyo. Barakomeza bati: "Mu ijoro ry'icuraburindi binjiye mu makamyo yari yuzuyemo intama z'ukuri zisaga 200. Igisekeje ni uko intama z'ukuri zabarebaga nk'aho zibazaga ziti: 'Ariko aba bavandimwe bacu bashya kuki bafite amaguru maremare gutya?'" Mu masaha 6 y'urugendo, aba bagabo bari baryamye mu mase n'ubwoya, bagerageza kubebeta cyangwa se gukambakamba nk'uko intama z'ukuri zigenda igihe cyose bumvise umuntu uje hafi, kugira ngo bitarinda bakekwa bagahita babunda. Umwe muri bo bivugwa ko yari yitwaje n'ibyatsi mu ntoki kugira ngo natungurwa n'umupolisi abirye maze amunyuze mu maso. Igihe ibyago byabo byazaga, intama zigenda amaguru abiri bageze ku mupaka. Abapolisi ba Algeria n'imbwa zabo bakoze igenzura. Mu gihe umupolisi umwe yari ari kubarura amatungo, yabonye intama imwe iteye ukwayo. Iyo ntama yari ifite inkweto za Nike zigaragara munsi y'ubwoya. Umupolisi akimara gukubita amaso iyo ntama yambaye Nike, yahise yegera maze ayikubita inkoni ku kibuno, ayibwira ngo igende. Mu kwiheba kwinshi, aho kugira ngo iyo ntama ibebete nka bagenzi bayo, yahise ivuza induru mu rurimi rw'abantu iti: "Ayiwe, muri kunyica we!" Iryo jambo niryo ryabaye iherezo ry'urugendo. Abapolisi bose n'imbwa zabo bahise bahurura, batunguwe no kubona izo ntama eshatu zihaguruka ku maguru abiri, zizamura amaboko hejuru. Mu muco w'intama ubundi ibyo ni kirazira, ntabwo bibaho, nta nubwo zabishobora. Maze zitangira gusaba imbabazi. Iherezo rishingiye ku nzozi zishatse inzira zidakwiye. Iyi nkuru yabaye akanyamuneza kuri social medias, aho abantu bavuze ko aba bagabo bakwiye guhabwa igihembo cya Oscar mu gukina ikinamico. Gusa ku rundi ruhande, bigaragaza ishyaka n'ubwihebe bimwe mu rubyiruko rwishora muri bene aya mayeri kugira ngo bashake imibereho. Kugeza ubu aba bagabo bafungiye muri Algeria, ariko inkuru yabo yasize amateka y'uko muri iki gikorwa kwigira n'intama bishobora kukuviramo amage iyo wambaye inkweto za siporo. Ngayo ubu nguko rero, iyi nkuru dore niyo yatangaje abantu benshi cyane. Iyi nkuru niyo iri on the top, iri gutrendinga ahantu hose, nk'uko twabikesheje ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Iyi ni Muwa Trendings. Ngira ngo nkwibutse, niba utarakora subscribe, kuyikora, ndetse kugira ngo tuzabane mu bindi biganiro ndetse n'amakuru y'ubutaha.